ndabashobuje mwese kandi reka nkomeza kwifuriza gukomeza kugubwa neza, bifurije gukomeza kugira ibihe byiza cyane. N'impanuka ya gaze ikomeye cyane yabereye i Rusizi yatumye inzu eshatu zose zihita zishya muri rusange. Inzu eshatu zo mu gipangu kiri mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi zafashwe n'inkongi zirashya, ibyarimo birakongoka nyuma y'iturika rya gaze. Reka nkusuhuze uherereye hose, waba uri mu Rwanda cyangwa se hakurya y'imbibi z'u Rwanda, kwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Kwibutsa ngo niba ari ubwa mbere dusuye, kora subscribe cyangwa se ukananditse subscribe kugira ngo ubashe kuzajya ubana natwe mu makuru agiye atandukanye ari gutrendinga hirya no hino mu isi, twibanda ku buzima, imyidagaduro, ikoranabuhanga, ubushakashatsi, umutekano ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Nk'ibisanzwe njyewe nitwa Emile Kanamugire, ikaze. Ni inkuru ibabaje nk'uko nayitangiye bivuga, nk'uko uri kubibona ibintu byose byari mu nzu byakongotse. Impanuka yatewe na gaze yatwitse inzu zigera kuri eshatu. Ni inzu eshatu zo mu gipangu kiri mu murenge wa Kamembe ni mu karere ka Rusizi, zafashwe n'inkongi zirashya n'ibyarimo birakongoka nyuma y'iturika rya gaze. Byabereye mu mudugudu wa Burunga mu kagari ka Gihundwe ni mu murenge wa Kamembe. Byari mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri itariki ya 16 Gicurasi 2023. Gaze yaturitse ahagana saa 12 za mu gitondo, ubwo abatuye mu gipangu bari batetse ifunguro rya mu gitondo. Iki gipangu kirimo inzu zafashwe n'inkongi y'umuriro yavuze ko bagiye bakumva uwabaga mu nzu yaturutsemo uyu muriro n'ubundi ari gutabaza, basohoka basanga umuriro wakwiriye hose. Ati ikibatsi cy'umuriro cyahise gifata inzu zombi, nsubira n'ubundi mu nzu, nsohora n'ubundi abana b'abantu bari barimo, n'ubundi turasohoka, ibyarimo byose bihiramo, mbese nta kintu twarokoye. Umunyamabanga nshingwabikorwa umurenge wa Kamembe Yakaremye Jean Pierre mu kiganiro n'Igihe yasabye abakoresha gaze kujya bitwararika. Yagize ati gaze ni nziza, idufasha mu guteka, ariko kuyikoresha bisaba kwitwararika kubera ko n'ubundi igihe icyo ari cyo cyose amatiyo atambutsa gaze ashobora kwangirika igasohoka, kandi iyo isohotse igahura n'umuriro bihita biteza impanuka. Ubuyobozi bw'umurenge bukimenya iby'iyi mpanuka bwahise butabaza ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe kuzimya inkongi, ryihutira n'ubundi kuhagera rizimya uyu muriro, ariko kuko n'ubundi wari mwinshi wacogoye inzu ebyiri n'ibyarimo byamaze kwangirika burundu. Inzu ya gatatu niyo yaba nyirayo babashije n'ubundi kugira duke baramuramo. Ibikoresho byahiriye muri izi nzu harimo intebe, firigo, televiziyo, utubati, ibyangombwa by'ubutaka, diplome ndetse n'amarangamuntu n'ibindi bigiye bitandukanye. Abaturage basabwe kujya bibuka kugura akuma kitwa gaze detector, kuko n'ubundi gatahura niba iri gusohoka kagatanga n'ubundi impuruza, bigatuma impanuka ziterwa na gaze zigabanuka, bikarinda n'ubundi ibyago by'impanuka ziterwa n'iturika ryayo. Banibukije kandi kujya batereka n'ubundi hanze amacupa ya gaze, kuko iyo isohotse bigabanya n'ubundi ibyago biterwa no guturika kwayo muri rusange. Inkuru ibabaje, inkuru yari iteye ikibazo cyane, inkuru yari iteye ikibazo cyane nk'uko mugiye mubyumva. Indi nkuru ntabura kugarukaho ni uko guverineri w'intara y'Iburasirazuba yitwa Jean Marie Vianney uyu munsi ku munsi w'ejo yari yasuye akarere ka Kayonza
inteko yari yitabiriwe n'abaturage benshi cyane, bari bafite byinshi byo kubaza, bari bafite byinshi byo gusobanurirwa ku bigendanye n'umushinga w'amaterasi. Bari bafite ibibazo bigendanye no guhembwa, barahembwe, banizeza yuko bagomba kuzajya bahemberwa igihe